Kwajereka duce muri APR ho gato duhita tujya muri Rwanda Premier League niho turi buze gusoreza muri APR nayo iri kwitegura tenseri myitozo irayikomeje iravuga iti iramanukira bavu iramanuka jo APR nubundi nubusanzwe genda kare kabisa uyu munsi ni watungurwa imanutse kabisa turaza kubigaruka hanyuma rero mutangazaji twagiye tuvuga ku buyobozi ubuyobozi bwa buracyari bwa bundi abantu babanze bamenye ntabwo barakumvira mu buyobozi ariko uwitwa nzamwita Vincent de Gaulle rafiki yako rafiki yangu nubwo ari byo nzebagirwa utanga idonido tanga intanga marara ari ntarakumenya neza de Gaulle twamenye nyine uyu mutangazaje umenye umuceri niwe numvaga de Gaulle tuziranye guhera 2004 ari kubwira urumva waramenye uvuga uti we de Gaulle sangahe sambire z'ijoro wari wicaye n'umunyamakuru kanaka w'igisambo yes hanyuma rero de Gaulle uravuga uti yatangiye no kugenda n'ibidukorwa tw'umupira nyaboneka muri 2013 ajya kugaruka mu mupira w'amaguru yaradutumiye ngiye n'umuntu witwa Santigos turaba tunamamaza ibikorwa byiwe n'ibicamo urumva aratubwira ati ngiye gufungura akademi ati ntumire abanyamakuru bwana mutangazaje tabatumira ngiye na Tigos de Gaulle se ashaka gushinga akademi tureba se de Gaulle ugiye gushinga akademi y'umupira amaze imyaka hafi 5-6 birimo uyu mugabo aje mu biki icyo gihe atumurikira n'abaterankunga bari mu Rwanda ya urumva akademi arayifunda y'abana bambaye imyenda ya barisa iyi ni akademi ikomeye cyane ni akademi yumvasha twariyemo n'agafaranga karyoshye uzaga wabaye igisambo kera developpement yarayikundaga no mu mugozi umuntu tuje mu bintu bya developpement ngewe nahoze ndi muri APR nka sekereteri ubungubu ngiye gushinga none rero ubuse nabyo yagarutse mu bya developpement urumva icyo gihe rwose abantu bari bari rwose bavuga de Gaulle ashinjiri de Gaulle ubwo impamvu tubivuzeho yari amaze igihe atagaragara mu bikorwa amayeri ye amayeri ye nyine buriya umuntu wese n'amayeri urumva ubwo de Gaulle icyo gihe arabikora turaza turabivuga ariko tukumva dine de Gaulle ntazagaruka tugiye kubona tubona de Gaulle muri stade match y'amavubi na Algeria urumva tumubona umukuru w'igihugu kamara witwa yabanje gukora press conference bukeye bwaho mu match ibe witwa Jean Lambert Gatare uricara mbwa ati bana president wewe kubona ku kibuga urumva yego ati wazaje rwose ukareba umupira ejo kuzakina na Algeria kandi amavubi hari ubwo munagerageza aragaruka perezida aravuga ati nari narabivuyemo nakanguye n'abanyeni b'u Rwanda mbabwira ati birebere iby'i Burayi tari kugubisabye urumva ntaza kuza ha de Gaulle yambaye neza cyane na waraza ntabwo niyo de Gaulle twambonye agaruka umupira sibyo uyu bu rero nanone de Gaulle yari amaze imyaka nk'iyo ngiyo itandatu urumva ntagikorwa na keretse gukina mu basaza yicara araguri gakondo mwawe ngo ati ibintu bya mupira ni waca batangazaje munasema ibintu bingi mwaranyirukarije muranshaka iki wanamubwira ati wagize igitekerezo ati uba guhicupa wigendera urumva bwira akanyenyeri akavuga ati ndiko na miliyoni urumva yego none rero se ejo watubwiraga akavuga ati jye nigiriye mu buhinzi muranshaka ibyo umupira mu ejo baratubwira guti aco bakugaruka muri aperi azamuye arayireba none rero nawe arayireba ejo mu bishishisha zimaze kubivuga abantu bagiye kubona bona hari igikorwa cya developpement y'umupira w'amaguru kirimo abastari urumva kirimo uwitwa Karusha Bwalya benshi baramubonye ishije muri Kigali umunyazambia hariya muri convention wese hariyo inama iryoshye yego urumva hariyo uwitwa Elhadj Diouf urumva yego baje mu bya developpement by'imikino y'abana nzamwita Vincent de Gaulle nawe yikubita mikota araza haratumirwa nawe abirimo abatangazaji bamubonye bati de Gaulle yizi baramutangazaji yamanuye nawe ugati genda muza amayeri ya de Gaulle turabanye turaziranye urumva igaruka rye ni gutya atangira kuza ku mupira mumubona mutange musuze mumugira perezida mwese mumusuhuza mukoraho tubwire ajya kongora niba uri umujama wo kugati nimi nakujya niba utari umujama wo kuvuga ati ni wowe uyamuwaca urumva ubwo rero ibyo ni bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko de Gaulle umupira awugarutsemo wacengeza amatwi muri APR n'abapampe be kuko buriya niwe muntu wa mbere ufite abapampe abantu bajya besanga abapampe kurusha n'ibi ba beshera leta dikono ba kadafi ngo ba leta dikono kano arakarasira
nago se wagiganya rato nago tegura abapampe urumva nawe abapampe waganira nabo ejo njye warambonye ara kugitera negere ari umupampe wo muri karibu twari kumwe yego bakinana harambwe ati nyamara libirimo ariko bintu birakomeye cyane urumva none se nukugaruka muri aperi biravugwa ko ari muri aperi ariko ngo harimo n'inzira shobora kumusubiza ku cicaro ferwafa ifaranga rya motsepe akariryaho ifaranga ryabaye ryinshi nakubwiye ngo 50 mili rigomba kugira 60 kuyatubya kuyagabanya na yawe 60 munyantwari yaraje polisi iravuga ati tubonye umuyobozi kwese turi kanga turi umunyantwari ugiye kuyobora polisi bibaho nubizi yikoza amamezi nka ntabiri ahita avuga ngo kandidatire ngo umunyantwari ngo arayitanga urumva none na de gore ukavuga uti kuva aba sportifu mwatangiye kumubona aperi tayumva hano umusivili uyoboye uvuga ko ashobora kuba perezida wayo cyangwa visi perezida ari regisi wabigeragejwe urumva ubu ntabwo de gore nawe ashobora gusanga ari ukwishyushya ari muri eshifoma womapu ariko mutangaza eba niba rimwe mu nkuru zitanu njyohera ni iyi ngiyi kurambisi y'ikipe ifite ibintu bya developuma amabomba akajya avuga ati igihe ni iki yaguze bo karasira bamuretse aho kugira ngo degorase nino zikata zizihe wa muntu cyangwa b'abana si abantu bigeze bakoranaho baraziranye ni abantu hari rubavu bajyaga bahura ariko hari ubushyizeho akabazo kwesheni maka rwose cyane ubwo rero reka dutegereze turebe tubiharire ubuyobozi bukuru bwa aperi ko ni nabwo bushyiraho ubuyobozi ariko ntabwo twe bitubuza kunyuza mitoroshi tukareba ibivugwa twarabonye regisi ajyamo nawe yacyamo da twari twarabonye nta munyamabanga ifite tegore yakongera akaba umunyamabanga we kandi yarabaye kandi na kamarade ageze kugaruka yabyemera tegore rwose amafaranga se shadegore ku mafaranga ntabwo umuzi we rega ni umunywanyi twarabanye ndamuzi ku ifaranga tegore wamubwiye ngo ifaranga riri hariya urumva ntiwamubwira munsi y'ibuye ko ririyo nanjye kubwira sitore ya papa wigeze kudutera urumva nzayikubwira hanze ntabwo ariyo kujya kuri mikoro papa we ni nyakwigendera paul nzamwita reka tumwifunze kumwangaje rwose hanyuma rero ni ibyo ngibyo muri aperi twaba tuvuze indi mikino ya shampiyona tuzayigarukaho ku munsi w'ejo tuzagenda twinjira cyane muri shampiyona iyo shampiyona rero turimo turayihutamo ni nako twari twakomeje ku bya rwanda premier league na gorilla games mutangazagi tuvuga tuti zabyaye amahari zabyaye amahari ni nyuma yuko gorilla games itangaje burya amakuru namenye ngo bacunganarwa ukavuga ati ntutange mbikire hanze kuko urumva ubivuze mbere niwe nirwo ruhande rugaragara nkaho hosite hano ni uko nanze kubivuga ko umuterankunga wacu ni gorilla games sibyo ariko nkajya mbigucira ku marembo ngo rwanda premier league mu marembo wari ubifiteho amakuru kuko narabikubwiye narakubwiye ati none se bapfuye iki mutangaza habaye iki ikintu cyitwa rwanda premier league wayishyira mu marembera ugendeye ku rwanda premier league ntabwo wambaye iminota y'inona rwose ndabizi n'inshuti zanjye mwe tuzabishwanye iminota nk'itanu urampa itanu nyine ariko ibindi tuzabitotora rero ni dasa habaye tubyinjiremo akamasa baca umugani ngo iki ngo akamasa kazica inka kazivukamo cyangwa n'undi ushaka kuvuga nyine wasanga ari undi mugani w'akamasa gitera aho kwica gitera icyo kibi mutera aha urumva bwana hajye ibi noneho bigiye kujya hanze sibyo rwanda premier league irimo amanyanga irimo amanyanga rukukuba ariko si amanyanga urumva iyo kuvuga ngo ngwiki ntabwo wikorana n'umuterankunga n'umuhisha sibyo fosite narakubwiye ngo amajwi esigi wari uhari wari siwiwo witwa jonathan ibyo yasize byarahinduwe narabikubwiye ubanza uranseka nabwo ataya urumva ndakubwira ni haje abatarama ntahangaye ndakubwira nyamara njyewe ndimo ndatunga igitoroshi sibyo uyu kevesi wagombaga guhembwa urumva iki gihembo cyari cyaruboneka iki gihembo cy'umutoza siko cyari kimeze urumva uricecekera uragenda bica amarenga nanga kuvuga ngo ntasenye iby'ubutumatanyabikorwa dufatanya uribaza uti kuki byagiye kubera kuri televiziyo rwanda baratubwiye ko bizabera serena hoteli babyibuka
igikorwa cyari kiri muri hoteli bahamere bavuga ati cyagonganye n'ibindi bikorwa urabyibuka akeje tuziko bibera hantu hano barose twese twambara uri aho muri police yitegurira samu biruta biriya byabaye ejo bundi batatumiwe rubonekaje yarinze ajya ku mutwanyi marugo kanyandikira mbaza se ibyo bikorwa by'iwanyu mwateguraga byagore yakonya mu bivuga ko batara dutumira uhire Kevin ngo ari yayobye Kevin yarayobye atazi iyo biza kubera urumva abakinyi benshi bari nominated ntago baje urumva usareme amafoto kandi muri organization Gorilla Games ngo Rwanda Premier League yibwiye ko ibyikorera ibyisimami nyine yashatse gucungana na kacumi abanyamakuru batumiwe hano nago babonaga hano babagaho nyuze muri corridor yego arimo hatoje twatunga mikoro kubabaza ahangaha tubwizanye ukuri aha ntihangana no kurarabiye ariko ngo arabiye ngo yasabye umubare abanyamakuru ntibaje oya ngo bazabye umubare ngo gukora umutekano waho iyi Rwanda Premier League niyo kwibazwa uko bivuga aka niko gasoko yaririrambirijeho kuko iza yagiye mu mahugurwa Tanzania rugendo shuri ariko nyakubahwa Haji ntihatagira igikorwa umupira wacu nuko abantu biri muri Ferwafa n'abandi bizabajyaho Haji na chatoko tuvugana bari bazi ngo biroroshye dutotorane sibyo bari bazi ngo Ferwafa ibyinyuramo biroroshye Rwanda Premier League ntahandi yakuraga amafaranga ashobora kwitunga yashatse kugaruriza mu cyacumi cyagurira games ibaha ibintu bya makaro bitunganye Gorilla Games ijya mu gihombo cya miliyoni 9 cyo gukodesha Serena Hotel sare bazakoramo igiciro kanumva ariko duha amakuru tutumvise Gorilla Games yari yakodesheje sare ra urabizi inshuro barwanye bavuga ati igikorwa gikwiriye kuva kuri televiziyo isibo kikajya muri televiziyo yindi urumva induru yagiye ivo wati icyo gikorwa nako cyakabaye kiraho hirya ariko basanga abantu bari mu musamba urumva ariko kijyayo gikorwa ntabwo cyaberaga hano se buri mu gihe ntabwo abantu bakibonaga tuba tunaniwe kubura kuri muri televiziyo tukagenda turare tukagikora ijana ku ijana urumva ariko harimo abacungana n'inyungu zabo kuvuga ngo iki gikorwa cyabaye byo kurangiza umuhango amakuru yewe na nashite ngo kiriya gikorwa cyabaye Gorilla Games n'ubundi amaze gufata icyemezo yavuga itani tuzakomeza reka tubikore ko twabibwiye abantu mwitangaza abantu gukomunikana communication ya Gorilla Games ya communicaraga na Rwanda Premier League yaragira cika Rwanda Premier League Jonathan yabuze Jonathan avuyemo nibegeze bamenyesha umufatanyabikorwa umukozi mwakomunikanaga munsi ku munsi yahinduwe bakabandikira n'itangazo bakabwira icyo wapfuye wenda Jonathan agasigara ari sad party sibyo ari umuntu wafasha hagati y'abahuza kuko niwe wari wahuje n'umuntu wari wakoze draft ya konta niwe wari uyizi ibintu bikubiyemo byose byo gukora ino deal yo kugira ngo ibeho iyi deal buri mwaka igomba kugenda ikura abakinnyi babihombeyemo kompetitiyo isange mu kinyi umuntu abarwana ibitego ariko ubu barabyishe birarangiye Gorilla Games yari ifite kumoshi harimo agafaranga tanga zagiye harimo agafaranga na Rwanda Premier League amafaranga yahabwaga muri ayo masezerano abatekinisi batoranyaga abantu babaza ngo ni muduhe raporo y'abatekinisi batoranyije hano bakinnyi iyo ngo ntayatanzwe yanga gutangwa baravuga bati mutwereke yego Kevin niwe watwaye igihe ihemba ariko se amanota yanyuze mu zinzira aho rero mu Rwanda Premier League baca mu matwi rega buryo batwaragiga iyo umuntu yatoye ikintu ntagakerera kivuga na FIFA tujye tumva bahane yabaye uyu mupira tuvuga umenye rwose byari igihe umuntu ajya mu nshingano cyangwa se abantu kavugane none aba ngaba bo bagiye kubikora neza cyane wowe urashimisha kumbi n'umuriro n'umuriro barakubaza bati amafaranga ya communication yemeze bitishwe ita raporo yayo bati amatora byagenze bite abatekinisi batuye bati abashoza batana bashizeho bari barabyikoreye mu uko bivuze rero ni ingingo abantu bazafatira umwanya banareba ibibazo biri muri Rwanda Premier League kuko nayo irimo iragenda Jonathan yagiye ate yagiye ate ziki ni ibintu abantu bazagenda binjiramo ni nabire wewe uko wica ubara amafaranga wabaraga yo wazanye ubuse kare mu kugenda guca mu ntoke zo nutangira kudahembwa uzatangira guhamagara mutangazaje ngo mwatuvuga ni Rwanda Premier League gaduhemba uzatangira kwayura bavuga ati ndiko na njara ari umukozi umwe wari muri ligue duherutse kuganira mu minsi yashize arambwiye ati ibintu hano byarakomeye ntibaze wakose mbikubwira wowe ndabikubwira ngo na kamisiyo kashobora kubafata kubyona na ninduru kandi Jonathan yarabiringanizaga urumva Jonathan azaho ushobora gukomanga amafaranga akaboneka sibyo iyo Gorilla Games hari amafaranga y'inyungu mwabonagamo iragiye nubwo mbona wajya avuga ati ntabwo birarangira n'ibirarangira maratabaza ibinyamakuru yagiye atangaza abibonye nyamugo hari biri mu masezerano ngo bazabireba mujye mu nkiko ubwo barabona batakugaragura warabahombeje ungaye
Yeshuje munyiko barayakureza ubwo ko nabandi atera nkumwe. Erega ibi wakana utangaza ibi wakabivuze uvuga uti gorira nigende dufite abandi bari bubikora. Fose wizi kibitera iyo na gorira games iyo muyikoreye neza sibyo nabandi bakagira ishari ryuko wana gorira games uburyo mukora batangira kuzamura amafaranga bashaka kwijyana bagatwara rya soko. None uyu munsi aho wa mugana icyerekana ko bitana meze neza hakaba ari undi uvuga uti mubitwihereje tibiraryo cyane bari kuko yagiye kuba tatwereka undi washa wahehe uwo Jonathan arageze wa miliyari nakubwiraga miliyoni y'idolari ari hafi miliyari na magana cyagishinga gikomeye kirihe nticyagindiye uriya mushinga ukomeye nakubwiraga Jonathan urumva umfasha abana ntabwo wafata umushinga wamamaza ngo wamaze iby'inzoga wanze gukorana n'uruganda rwe nk'inzoga ntabwo ikintu bavuga ngo Primus National Football League abamaze inzoga kandi ari bashaka no gutanga ubutumwa bw'abana ariko bari bafite poroje n'akademi iyi rige rero nihatagira igikorwa rwose izarembera tuyibona haji hasigara icyitwa riga muyobozi bandi mufatanya na haji mutabibona mubibirebera Jonathan agenda mwarabirebeye mushaka kubunga musanga ari mutuntu turi inikawuda twihari mwese mwanga kwijandika kandi iyo mwanze kwijandika ikintu kirakunana kikagenda rige isenyuka nta n'iminsi ibiri kamarade arababwiye yavuze ngo iki ahubwira ati mwebwe ibyo mbona ntabwo muzi ukuri k'umupira ibintu murimo sibishoboka uwo muyobozi wa vice president wa Ferwafa nakabaye mwe n'umukozi akaba ari uyobora umwanya wa Nuza kuko niwe wari waragiye kwiga ibyo bya rige ariko nawe yabonye muri akavuyo kariyo yumvise ibyo Jonathan yapfuye abona katwe ke niyakajyana yara agahunduza urugomo arigendera nakubwiye umunsi nshaka kuvuga byinshi mugisha nawe yahuriye burya n'akasa mutwe sibyo ubwo rero kana rige nubwo tubabona mukina muri rige icyitwa rige ejo bundi Ferwafa izagisubira kandi mwari mwazanye ingufu rwose tubigaragara mwari mwatangiye neza mwaka wabo wa mbere niba mwahembaga abakinnyi umukinnyi akaba yatana miliyoni eshatu kuko umwaka urangiye umukinnyi bakaba bagiye batangiye kuvuga ati tugiye kujya dukora besti cumi n'umwe bawite mifaya yambwira ati abakinnyi banjye bari bari tayari arimo arasonza ntibari bayabariye uzogeye sinakuberaga amashami niyo yaratsinze mace zinga bari bayabariye ntibayabariye twigendere ngayo nguko rero ubwo nibyo ngibyo tuzagira umwanya wo kubyinjiramo n'ibyo bibazo bya Rwanda Premier League turebe ubundi tubabwire ko abakobwa ba Super Cup ejo ni bayotwaye y'abagore batsinze ibitego bitanu kuri bibiri rwose Lyon Sport nubwo nawe rwakanye nkwihoreye umunsi nawe ufite itoroshi ye nawe itoroshi rwaka nawe murego urumva ekipe yanyu ntikina ibibazo birimo mubikemure ayo byo guhitana bamwana dudutikutiku mudukemure kandi baratsinze bitanu gutsinda ni kimwe ariko ese Kigali irawutembereza noneze wabonaga ikipe ya Rayon Sports nubwo ifite abayinjiniye individu bazi umupira ariko ntibazi guhagarara mu kibuga abo umenya nta mutoza none niyikosore yigisha abakinnyi guhagarara ashyiramo igitsuri n'ibibana ngombwa ushaka umukobwa umudamu uba muri iyo ekipe umudamu yabwira n'abakobwa bagenzi be baranatongana wowe ushaka gutinya kuba fesinga sibyo yego ariko umudamu yarimo arafesinga arabwira ati runaka wamutsindisha runaka ariko hari n'umugabo nshima cyane umugabo witwa Rajabu wabonye wowe oya uri Rajabu bizumire nyine mbegete oya niwe se siwe oya ntago ari we icyo nshimira oya n'undi mugabo nshimira witwa Wihogora Rajabu ejo wabonye umukobwa bita Angelique wituye hasi akagira ikibazo hari umugabo rero wari wibereye mu bafana wahise ubibona yiruka wahise umanuka aragenda aramufasha nyamara ibyari byananiye n'abaganga babasanzwe aba ari nawe utegeka aravuga ati mumureke yikinire bari mu murambiranse bari abo murambiranse byari byanze so ngo ngayo nguko rero twagiye muri basketball uyu munsi baraza gukina mu bagore baraza kuba bakina imikino ya semi finals irabera muri Petit Stade hano bari wavuze ngo ntabwo ukunda kujya hariya pembeni Petit Stade rero uzi ku buryo muri iyo tuciyemo tuba twibuka abakurambere bacu kipe ngabareyo ngo bishimiye ko indirimbo z'abareyo ngo bongeye kuzumva kuri stade ngo ubundi ngo biyumviraga ngo za mushari ngo ndaguha kamwe ngo za banabana ati bongeye kumva bakunda reyo ariko abareyo nawe murakabya yesa ubwo rero APR Women iraza kwikina na groupe scolaire Marie Reine mu gihe rege iri bukine na
Epra aya makipe arishaka mabiri ajya ku mukino wanyuma kugira ngo tumenye ikipe izatwara igikombe mu bagore kwinjana abanye bateretseho bitatu n'ibihumbi 10 muri Petit Stade n'amara barayatanga Petit Stade si hato bagore ese murari nabishyuza ngaya se bitanu baga nabagabo hanyuma rero twagiye mutangaza cyo kubwira Afrika witwa muraga na Afrika wabonye ikipe yitwa Zamu bayifashe barayinige nko kaperi kubita biri kubusa